Igihe kimwe ugomba gufata umwanya wo kwitondera buri kimwe cyose kitaragaragara ukagaruka unyeganyeza isi. Ndabwira abaganga, abanyeshuri, ndabwira abanyekoranabuhanga, abahinzi, abashoramari, ndabwira abigisha, ndabwira buri muntu wese utemera kuguma mu rwego yari ariho, buri muntu utifuza kuguma mu bibazo. Niyo mpamvu mugomba kuba mu cyumba cy'umwijima, amaso yose akaba kuri mwe musohotsemo. Turi mu gihe aho itegurwa rya bizinesi ridakeneye urusaku n'akajagari, kandi igihe kimwe na kimwe uburyo bwonyine ibintu bigiye guhindukamo ni igihe tutagaragaye tukaba busy. Rimwe na rimwe ugomba kwirengagiza, rimwe na rimwe ugomba kujya kure, rimwe na rimwe ugomba gusubira inyuma mu cyumba cy'umwijima ugafokasinga kuri wowe cyangwa ukiyitaho. Buri wese yifuza ahazaza, inyungu, kugera ku nzozi ze, buri wese yifuza kugera ku rundi rwego ndetse no kuri karite nziza yo kubaho. Gusa nta muntu ushaka kubura cyangwa kutagaragara mu mezi 3, 4 cyangwa 6 ngo ajye ahantu yakiherera akitekerezaho cyangwa ngo yiyiteho. Ni iki kiba uramutse utaye isi ukiherera ukitekerezaho? Umugabo agira agaciro kubera ibyo yakoze yiherereye. Kuki uri hano? Ni iyihe ntego yawe? Impamvu utabibona ntubigereho, impamvu utabisingira ni uko utigomwa ibyo wari ukwiye kwigoma ngo wibere inyuma y'urugi rufunze. Seriye wanandika, wasura abageze kure bakakubwira uko bahageze, wasoma. Gusa muri byose ugomba kwihisha ugakora, ukagaruka unyeganyeza buri wese wagusetse. Ndakubwira wowe muhungu, wowe mukobwa, wowe mugore, wowe mugabo wiyumvamo umuriro w'uburibwe, nicyo gihe cyo gukora ukagaruka unyeganyeza isi. Ugomba gusinzira habi, ugomba kugenda ntacyo kurya, ukiruka ku mutoza rimwe na rimwe ntanagutoze. Gusa ugomba kugera ku bintu umunyamuryango wawe atigeze ageraho, gusa wabikora ari uko wiherereye, igihe ntawe ukureba, igihe ntawe witegereza ibyo ukora, ntawe umenya imikorere yawe. Komeza ugende ntuhagarare, uri mu buryo bwiza bwo gutsinda. Ca mu buryo bwo kwinjira mu cyumba cyijimye udutegurire. Nicyo gihe cyo gufata itegeko, nicyo gihe tugomba kwireba mu ndorerwamo tukaza gusobanura ahazaza hacu ntihadusige, ahubwo tukahayobora, tukamenya ko niba tutagize icyo duhindura cyangwa dukora tuzisanga hasi, kuko tutigeze dufata akanya ngo twihangane dukorere mu cyumba cyijimye. Duserebura abaterete, abanyabukorikori, abanyabitekerezo, abashakashatsi, tukabubaha, tukabagira intwari zacu, tukabaforowinga turi amamiliyoni. Dukunda ibyo batugaragariza mu ruhame, gusa ntituzi amateka ari inyuma, ntituzi amaraso, ibyunzwe cyangwa amarira baba barize, amasengesho baba basenze, intege nke baba barwanyije, nta gusinzira kugira ngo bagere aho bari. Ikintu kimwe kibabaje mu buzima ni ukubaho ntumenye impamvu uri kubaho. Ndishima niba hari umuntu ushaka ahazaza he, ushaka gukorera inzozi ze, ushaka gukorera icyo ashaka cyose, gukorera muri disipurine no mu byemezo. Ndishimira ko hari umuntu ushaka kwiburisha. Ese wakihisha muri library, wakihisha muri gym, wakihisha mu cyumba cyijimye ugapanga, ugakora ibishoboka byose uri ahatagaragara? Ese wakihisha mu bitaro cyangwa mu cyumba cy'amasengesho? Dufite intego yo kuba imbere y'amaso ya rubanda, gusa nta kwihangana dufite ko gukorera hihishe. Reka kubwira isi icyo ugiye gukora, ahubwo ereka isi icyo wakoze. Steve Jobs rimwe yaravuze ngo ntitukagire icyo tuvuga kuri product y'ahazaza, tuyikora mu ibanga tukayisohora hanze ku isi. Imbaraga nke dufite mu gihe dutegura inzozi zacu, mu gihe dutegura ahazaza hacu, nicyo gihe cyo kuzihinduramo ikintu cyose kidutera imbaraga mu buzima. Nicyo gihe cyo gukoresha imbaraga. Ndishimye niba hari umuntu wumvise ijwi ryanjye rigiye gusoza ribabwira kugabanya ibibaderanja. Ndishimye niba hari umuntu ugiye gusiba imbuga nkoranyambaga zitamwinjiriza zikamutakariza umwanya. Nyuma murumva ko niba ubibona mu mutwe wawe wanabibona mu ntoki zawe. Reka kubwira buri wese icyo ugiye gukora, iherere ukore ibyo ugomba gukora. Iterambere rirakuziye imbere yawe, iterambere riragutegereje. Ubu niba ukoreye mu ibanga, niba ukoreye mu cyumba cyijimye, urashyira mu ntoki icyo ubona mu nzozi. Niba ntawe uhari wo kugufasha, ntawe uhari wo kukumva, wubakira mu mwijima ukabyamamaza ubirangije. Ni Oli, kora subscribe, like, share na comment kuri iyi channel ubundi ubone n'ibindi.